Reka nze mbacira umugani babambuza umugani nuzavika ntarange azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu ubusa bwaritse ku manga umuyagura bwarurira uruvu ruravugiriza agaca karacuranga nyina musambi sabagira inanga harabaye ntihakabe harapfuye ntihagapfe hapfuye imbwa n'imbeba hasigara inka n'ingoma kera habayeho icyo tubasaba mwe mukidukurikira aka kanya ni ugukanda subscribe like na share ubundi ibiganiro Imbaduko TV ibategurira bikajya bibagiraho nta nkomyi. Uyu munsi rero twabateguriye kubacira umugani wa Bakame n'Impyisi. Umunsi umwe Bakame n'Impyisi byarazindutse bigeze mu nzira Bakame ibwira Impyisi iti nitugeriyo tujya nditwa bashyitsi wowe witwe Basango biraboneza naho byajyaga. Bashyitsi ati yemwe bene urugo nimuduhe bati murakaza neza nuko bene urugo bazana amazimano bazimanira bashyitsi nuko Bakame ibwira Warupyisi iti ntumva ko amazimano bayahaye bashyitsi iti buriya baracyategura yawe Basango Warupyisi itegereza amazimano iraheba bwije babereka aho bajya kuryama Bakame ibwira Warupyisi iti ndakuzi kuri igisambo wihangane ntiwibe batadufata bakatwica nuko bigiye kuryama Bakame ishyira inyenyeri ku maso bigeze mu gicuku Impyisi irasonza yiyemeza guhaguruka ngo ijye kwiba ihene yabonaga aho mu kiraro yajya guhaguruka ngo igende za nyenyeri ziri ku maso ya Bakame zikamurika Warupyisi ikavuga iti humura Bakame ntaho ngiye yamara kanya ikongera ikabyuka igashinga amajanja kugira ngo yirase muri za hene nanone za nyenyeri zo ku maso ya Bakame zikamurika Warupyisi itaho kwicwa n'imihini ngiye kwihangana inzara ntiri bunyice kandi ndabona bugiye no gucya koko rero bumaze gucya Bakame irakanguka ibwira Warupyisi iti ngwino tusezere dutahe Warupyisi ibyuka igayagaya birasezera kuri bene urugo birataha mu nzira Warupyisi ibwira Bakame iti nitugere imuhira ungeragereze ndumva inzara nyinshi tubwire abagore bacu bombi baterateranye utwo baraje maze utumparire ndebe ko uyu munsi nawiriza undi munsi biragenda bijya gushaka amahaho bigera ku rugo rw'umugabo utunze inka nyinshi bisaba indaro biracumbikirwa bukeye abashyitsi barasezera bashimira nyir'urugo ko yabakiriye neza kandi ko bazarata ubupfura bwe nibagera imuhira nyir'urugo ati kugira ngo mumenye ko muzaba mutanabeshya dore mbahaye iriya nka izabacisha mu nzira nimugera imuhira muzayerekane bamenye ko inaha haba imfura nuko bashorora inka barataha bageze mu nzira bakamubwira Impyisi ituramenye ko inka ari iyanjye Impyisi iturabeshya inka turayisangiye baratongana ubwo byari bigeze mu mpinga y'umusozi hateganye na hamwe baraye Bakame ibwira Impyisi itaho gupfa ubusa reka duhamagare muri rwa rugo twarayemo maze tubaze uwo bahaye inka nuko Bakame irangurura ijwi irahamagara iti bene nka we nyiramubandi gasubiramo iti ye Bakame irongera itera hejuru iti nka niyanjye nka niyanjye ye nyiramubandi gasubiramo iti niyanjye niyanjye Bakame iti se kandi mpaka nizishize Impyisi iremera Bakame yiharira ityo inka y'izimano yari yasangijwe n'Impyisi ikoresheje amayeri y'imvugo ya nyiramubande ku wundi munsi Bakame ibwira Impyisi iti dore igihe cy'ihinga kirageze kandi dore uriya murima wacu umaze kuba igisambu ngwino rero tugabane imirimo yo kuhinga njyewe ngiye gufata umuhoro maze nteme biriya byatsi naho wowe uzafata isuka urimo aho maze gutema haba amasinde namara guhonga uzafata iriya suka y'umujyojyo maze uhatabire ibijumba nibimara kwera nabyo uzamarira akazi ko kuzabirinda Impyisi iti ndemeye nubwo ari njye uhaye akazi kavunisha bugikira mu museso bakamiba ku muhoro ijya muri wa murima wabo itema ibyatsi mu minsi mike ibirangije akazi imaze guhetura umurima wose niko kubwira Impyisi iti dore imvura y'umuhindo iregereje fata isuka ujye kurima uriya murima nurangiza utabire maze uteye nk'imigozi y'ibijumba mu mezi make bizaba byeze tubone icyo turya
Bukeye impyisi ifata isuka ijya muri cya gisambu irarima, irangije iracoca, hanyuma iratabira. Bakame iyizanira imigozi iti ngaho tera umurima wose. Ihinga rirangiye ikajya ijya gusura umurima kugira ngo irebe aho ibijumba bigeze byera. Ikajya ibeshya impyisi iti mba ngiye kureba niba nta batwoneshereza. Uko yagendaga gusura umurima yaracukuraga igakuramo utujumba tweze igahekenya. Byaranatinze ikagikura ibyeze igashyira umugore wayo agateka bakarya. Igiye kurangiza umurima wose iwusarurira iwe, ibwira impyisi iti bya bijumba byacu ibisambo byarabyibye, ngwino ujye kwirebera. Bukeye impyisi yerekeza Bakame no mu murima. Impyisi irebye irumirwa iti shahu Bakame warampemukiye, gushinga kurinda umurima none barawuyogoje hasigaye ikivi kimwe. Bakame iti ndinda umurima ku manywa, abajura bakaza nijoro kandi urumva sinarara mu gasozi. Nuko Bakame ibwira impyisi itumva kiriya kivi gisigaye ejo abagore bacu bazaze bagikure maze twe gutaha uko twahinze. Bwarakeye muka Bakame na muka mpyisi barahahurira, umwe atahana agatebo k'ibijumba undi akandi. Muka Bakame abwira mugenzi we ati sinari nzi ko uyu murima tuwusangiye. Umugabo wanjye yajyaga azana ibijumba ngateka tukarya nkagira ngo ni umurima twihariye. Mukampyisi irita mu gutwi igeze muhira ibaza umugabo iti wajya kumbwira ko wa murima w'ibijumba tuwusangiye no kwa Bakame kandi ukavuga ko rubanda bawuyogoje bacukura ibijumba nijoro naho ni Bakame ibyiba? Impyisi irarakara iti reka njye kubonana na ka kavuna muheto. Igeze kwa Bakame itangiye gutontoma, Bakame igira ubwoba iti inkenya ndayikizwa n'iki? Kugira ngo iyurure irayibwira iti usanze ngiye kugutumaho umwana ngo ntabare kuko ya nka yanjye yaguye mu mushayo. Impyisi byumvise iracururuka iti mwana wa mama nareka kugutabara wagize ibyago. Nuko biragenda bishoreranye no mu gishanga aho Bakame yatabitse amahembe ya ya nka yayo imaze kuyirya. Bihageze Bakame ibwira Warupyisi iti ndakuzi n'ingufu zawe umenye ufate amahembe ukurure witonze utayica ijosi kuko yatebye hasi mu kuzimu. Impyisi iti humura nditonda, igikurura haza amahembe yonyine. Bakame iriyamirira iti ubonye ibyo ukoze wagihubutsiwe. Inka se kuyiciye ijosi ukawusigaranye amahembe mu ntoki, inka yose iri mu gitaka turayishayura dute? Nuko impyisi na Bakame biratongana cyane bitandukana ntayisezeye ku yindi. Ngaho aho urwango rw'impyisi na Bakame rwaturutse, sinjye wahera hahera umugani. Impyisi n'ihene. Kera amapfa yarateye, izuba riracana, ibyatsi n'ibiti biruma biragwengera, ibitungwa bibura icyo birya, ibintu biradogera, abantu bakajya guhaha aho imvura yagwaga. Hakabaho ihene ikitwa Ruhaya, ibwira izindi hene zose iti nimuze tujye guhahira muri ririya shyamba rigwamo imvura turishe ubwatsi, amapfa nashira tuzagaruka. Ihene zose ziti nuko ejo tuzagenda. Ruhaya iti nyabuna murakomeza umugambi ejo muzizindure. Buracya ihene zose zirakorana ziragenda, ishyamba zirarimena. Bigejeje ni munsi imvura iragwa, ihene zijya gushaka aho zugama zibona isenga ari rwo rutare impyisi yabagamo, ariko ihene ntizibimenye. Ruhaya izijya imbere, impyisi izibonye iti murakaza neza mboga zizane. Ihene zose zirugama ariko zifite ubwoba. Impyisi ibonye Ruhaya yuza irayibaza itesura ry'uduki. Ruhaya iti ndarya utumucenge. Impyisi iti mpa nanjye numve. Ruhaya iti henga ngo utumirize bakuzanire. Nuko Ruhaya ireba amashashi y'ihene iti bana banjye mwumve icyo ngiye kubatuma, ndashaka ko mujya guca umuti wa mperezayo. Ziragenda zirahera, haca umwanya munini. Ruhaya ibwira impyisi iti urabizi natumye abana b'ibizeze, henga nohereze izindi zijye kukuzanira utumucenge. Ikurebera ihene z'amariza irazibwira iti nimugende mujye kunzanira umuti wa mperezayo. Ziragenda nazo ziherayo.
Impyisi irategereza ihebye ibwira Ruhaya iti ohereza izindi zazindi zatinze. Ruhaya yari izi ko impyisi ishaka kurya abana bayo na za nyina, niko kuyibwira iti henga nohereze izari zisigaye ndore ubanza izagiye mbere imvura yazisha. Ibwira ihene z'amajigija iti nimuze mbatume. Ihene ziza zose irazibwira iti nimugende namwe munshire umuti wa mperezayo. Ziragenda zigumayo. Ruhaya imara umwanya iti yewe ngiye kurora aho imvura igeze maze nzihamagare zize zatinze. Impyisi iti genda uzihamagare ariko nuzibura ndakurya nta kabuza. Ruhaya iragenda yihamagaza ubusa ibura icyayitaba. Yigira hirya irahamagara irakomeza iragenda aho bigeze irashibura iriruka. Impyisi biyanga mu nda ihubuka mu isenga ibona Ruhaya irashubera hakurya. Impyisi ishyira nzira amaguru iyabangira ingata. Reka si ukwiruka ica ibiti n'amabuye. Ruhaya iza gukebuka inyuma uko yakabikenze ibona Warupyisi irabutabuta mu nyuma zayo ikuramo nayo. Impyisi irayibwira iti ntunsiga uranjwa. Biriruka bimara imisozi iti genda shaho umpenze ubwo ntuzongera kumpenda ubundi. Habe ku manywa nkurye habe mu gitondo nkurye turi kumwe na burya bwa ryari. Ruhaya nayo ityaza amenyo ngo uzarya Ruhaya. Impyisi irataha igenda ifite umujinya irakariye Ruhaya. Uko yibutse ibya Ruhaya igakubita agatoki bukandi itinda mu isenga ryayo igeze aho iti ngiye kureba Ruhaya. Iza mu gitondo cya kare igira ku ngo z'abantu igihe agasusuruko kamaze gukwira maze isanga Ruhaya iziritse ku misoto y'ikigega iravuga iti sinjye wagushyikira. Mbega noneho Ruhaya ko nkwifatiye urankizwa n'iki? Urambeshye iki kandi? Urabigenza ute? Ruhaya ituramaze undyo uko ushaka nta mbabazi ngusaba. Impyisi itongera umpenda ubwenge nka mbere shaho we. Ruhaya iti noneho wanyishyikiriye sinjya kureba ngo mbeshye uranyica nta kabuza ibyo ndabiruzi. Ariko rero wanyica wagira ureke tubanze twivuge. Niko bashaka kwicana bose babigenza. Impyisi iti ibyo nabyo ngaho ivuge nurangiza nkwice. Ruhaya iti nimara kwivuga wowe ntiwivuga se? Impyisi iti wakwivuga ugiye gupfa ntatswe ngiye ugiye kukwica. Maze Ruhaya irivuga yivuga ihebeba bimwe by'ihene. Impyisi iti reka nanjye nivuge. Irahuma irahuma abahinzi barumva baza biruka basanga itararangiza no kwivuga bayita hagati bayivuza amahiri n'imihoro. Impyisi ipfa ityo. Sinjye wahera hahera umugani. Nyuma yo kubacira rero umugani w'impyisi n'ihene bakunzi ba Imbaduko TV, reka noneho tubacira umugani w'imbwa n'impyisi. Impyisi yarihoreye ibwira imbwa ituraze twuzure tunywane. Imbwa irabyemera biranywana bikajya bitumirana. Umunsi umwe binywa amayoga kwa mpyisi ngo buke binywa amayoga kwa mbwa. Imbwa ibwira ya mpyisi iti umunsi napfuye uzampambe ariko uzampambe iwanjye nanjye nupfa nzaguhamba iwawe. Umunsi umwe ya mbwa ibwira umugore wayo iti ubu ngiye kwihwereza muze gutuma kwa mpyisi muyibeshye ko napfuye. Nimpambira mwicecekere nimugire icyo muvuga muyireke. Batuma kuri ya mpyisi barayibeshya bati munywanyi wawe yapfuye. Iki byumviraza maze ihageze yenda igishirira muziko
irayotsa iturapfupfuye ugende by'incuti biragora hanyuma iti ndajya kuyihamba iwanjye baranga baturibuka ko itarapfa yari yarakubwiye kutazayihamba ahandi yampyisi iriyumvira bigezaho iturumbukana yambwa igezaho batayirora igenda iyikubita ku mabuye no ku biti iyishkoratura iturapfupfuye iraruha igira imuhira isiga yambwa ku muryango yinjira mu nzu ibwira umugore wayo iti mpimbo gita wa mugore we imbwa irahaguruka iriruka igeze ku irembo ibwira yampyisi iti mbonye urukundo mfitiye shaho we ibyacu birarangiye ntituzongera kubana ukundi nta kunywana n'impyisi koko impyisi isigara yumiwe yakozwe n'ikimwaro maze urukundo rushiriraho imbwa nayo iragenda ntiyongera gucudika n'impyisi nuko urwangano rw'imbwa n'impyisi rukomeza rutyo byangana urunuka kugeza n'ubu mu kinyarwanda baca umugani ngo umukunzi w'impyisi ni wirya mbere bakongera batushaka urupfu asoma impyisi sinjye wahera hahera umugani umugani w'impyisi n'imana impyisi yari hamwe n'izindi nyamaswa maze irebye umurizo wayo isanga utameze nk'uw'izindi ako kanya ifata umugambi wo kuzajya kubaza Imana icyatumye iyiha umurizo mubi kandi udasa n'uw'izindi nyamaswa iryo joro ntiyasinzira bucya yageze ku Mana irayibwira iti nyagasani ntiwambwira impamvu yatumye umpa umurizo utameze nk'iyindi ese wabitewe n'iki Imana irayisubiza iti nyamara ndasanga naraguhaye umurizo ugukwiriye ariko rero ubwo utawishimiye ukaba ushaka urutaho ndabanza nguhe icyo ukora maze nugaruka wagishoboye nguhindurira umurizo nguhe uwo wifuza impyisi iremera maze Imana ishaka igisembe cy'intama irakifata ikizirika ku gahanga k'iyo mpyisi iti ngaho genda ntukore kuri icyo gisembe uze kukinzanira nimugoroba impyisi iragenda impumuro y'icyo gisembe igitera ipfa irenze umusozi wa mbere amerwe abarayishe ariko irihanganira komeza igeze ku musozi wa kabiri ibitangiye gukirigata ku musozi wa gatatu amerwe abarayirembeje itagishoboye kwihangana itihoshi izina ry'ubupyisi rirakampama urubwa ruhuta ububwa ako kanya cya gisembe ikimira bunguri nimugoroba igaruka ku Mana isoni zayishe yabuze uko yifata Imana iyibonye iti cya gisembe kirihe impyisi irasubiza itamerwe n'inzara byanyishe ngiye gupfa ndakirye Imana iti nuko rero ubwo wakiriye ntushobore kwihangana ngo kigarure wowe n'izindi mpyisi zose muzahora n'iteka umurizo nk'uwo impyisi itaha ityo ntiyongera kubaza Imana iby'umurizo wayo igumana uwo yari isanganywe iraguha ntimugura sinjye wahera hahera umugani impyisi n'inzobe umunsi umwe impyisi yagiye mu rufunzo kwishakira ikirya ihageze ihasanga abakobwa beza b'inyamaswa yitwa inzobe ibakubise amaso irishima cyane iti naje nshaka utwondya none niboneye abana beza kandi ntibakinshitse aho itahiye ibwira se na nyina iti nabonye abakobwa beza mu ishyamba murajye kubansabiramo umugeni se arayibwira ati ninde wakubwiye ko dushyingirana n'inzobe uyubwiye ko abageni bacu tubakura mu mpyisi zene wacu iyo mpyisi ishaka umugeni yungamo iti nabonye abakobwa beza baruta zene wacu nibo nshaka gusa sabyumvise ati abana b'ubu ntibagishoboka umuco w'abakurambere barawutaye nuko se ati nzapfa kujyayo ubwo bintegetse
hashize iminsi iyo mpyisise ireba izindi ziyiherekeza nuko zirikora zijya iwabo wa ba bakobwa zigezeyo ziravunyisha barazinjiza baziha ibyicaro impyisi nkuru iraterura ita ubundi impyisi n'inzobe ntidusanzwe duhana abageni ariko umuhungu wanjye yahuye n'abakobwa bo muri uru rugo arabakunda aza ambwira ngo atababonye nk'umugeni ibyo gushaka yazabizinukwa yungamo iti by'uko tudasanzwe dushyingirana ibyo ntacyo bigitwaye kuko amajyambere yaje akazana ubusabane mu nyamaswa zose umukuru mu nzu ziteraniye aho arasubiza ati kuko abakobwa beza turabafite kandi kubashyingira ntitubyanze ariko dufite abakobwa benshi none uwo mushaka muri bo ni uwuhe ya mpyisi ishaka umugeni yari yaherekeje se nuko iramwongorera iti umukobwa nshaka n'ufite ikibibi ku itama n'utubere dushinze n'amaguru ameze nk'ay'inyana y'umutavu ya nzobe isabwa umugeni irasubiza iti koko uwo mukobwa ndamufite kandi ndamubemereye nimutahe rero muzaba mugaruka gutebutsa munzaniye n'inkwano impyisi zimaze gutaha inzobe zisubiraho ziti turashyingira ziriya mpyisi tube duhumanye naho kuvuga ngo amajyambere yakuyeho kirazira ayo nama yari zidushyiraho ubwo si impyisi irongoye inzobe abana bazo bazaba bwoko ki indi nzobe nkuru iravuga iti ziriya mpyisi turazima umugeni zizaturye indi nzobe iravuga iti ntitwiteranye na ziriya mpyisi tuzemerera umugeni ariko umunsi w'ubukwe tuzazihenda ubwenge tubwice inzobe zose ziti iyo ni inama ya kigabo turayemeye hashize iminsi impyisi zigaruka gutebutsa no gutanga inkwano abasambo barazakira inkwano barazishima hanyuma babwira abakwe bati igisigaye ni uko umukwe yazaza gutahira impyisi zimaze gutaha inzobe zibaza ya yindi yazigiriye inama yo gutanga umugeni ngo zititiranya n'impyisi ziti duhishurire ya mayeri wadukinze bizagenda bite kugira ngo dutange umugeni ku rurimi kandi mu by'ukuri tudafite umugambi wo kumwohereza mu mpyisi iyo nzobe ya mayeri ibwira izindi iti mwese uko muri hano buri wese nagende adushakire ihene azayituzanire ku munsi impyisi zizatuzaniraho umukwe aje gutahira ubukwe buraye buri bube muzazane izo hene zimwe tuzazibaga inyama zazo tuzimanike mu nzu y'ubukwe kugira ngo zizahumurire impyisi izindi hene tuzazizirikire mu kiraro aho impyisi zizaba zizirora igihe zizaba ziriho zivuga imisango impyisi zerekeje umukwe nizimara kwicara zihumurirwa n'inyama kandi zireba ihene imbere yazo ntizishobora kunesha amerwe yazo ntizigire icyo zikora tuzemere tuzikingire nimuhumure ariko ibyo ndabizi ntizizabishobora umunsi wo guherekeza umukwe ugeze impyisi ziza kwa sebukwe w'umukwe zihageze zisanga bazisasiye ibirago baziteguriye n'ibyo zinywa nuko imisango itangiye umukwe mukuru abwira umusangwa mukuru ati muragahorana imana mwabagabo mwe twabasabye umugeni muramuduha none dore umukwe wanyu aje gutahira impyisi zayiherekeje aho gutega amatwi iyo misango zimwe zari zikanuriye cya kiraro kiziritse mu ihene izindi zariho zishoreza umwuka uturuka ku nyama zari zimanitse muri iyo nzu umukwe mukuru arangiza kuvuga ijambo nawe yatangiye guteshaguzwa abasangwa bamaze kubona iyo myifatire y'impyisi zatwawe na merwe aho kumva ijambo rya bazanye batangira kurya n'inzara babaseka nuko impyisi nkuru iti ntararangiza kuvuga ijambo ryanjye no kumva igisubizo cy'umusangwa mukuru hari icyo ngira ngo mbanze nibarize ariko ntimunsike inzobe ziti tuguteze amatwi impyisi iti ziriya nyama n'iz'inka cyangwa n'iz'ihene inzobe zisubiza ziseka ziti n'iz'ihene bimaze akanya indi mpyisi irabaza ita amagambo si ugutaruka iriya hene y'igihuga n'iy'umukara zipfana iki
inzobe zirayisubiza ziti gihuga ni nyina wa mushiro. Bigeze aho impyisi inkuru ibwira abasangwa iti mumbabarire ngiye hanze kwihagarika. Igisohoka irembuza zene wayo zirayikurikira, zigeze hanze irazibwira itumva abasha bagira inama ya kigabo. Iby'ubukwe nimuze tubireke dusubire mu nzu twitwarire ziriya hene na ziriya nyama, umugeni tuzaba tumushakira ahandi. Ya mpyisi y'umukwe yari yaje gutahira iravuga iti nanjye niyo migambi nari nagezeho, dore ziriya hene ariko ndaceceka nanga ko munseka, ninjye wari ubabaye umugeni ndamuretse, muze turagane maze tuze gusimbukira rimwe. Ntiyagira inyama n'ihene dusiga. Impyisi nkuru irazibwira iti inama niyo, nimuze dusubire mu nzu maze mwicare neza, nimubona mpagurutse namwe muhaguruke. Nuko ziraza no mu nzu zitaricara, iya mbere ibishikuje ihene zose zisimbukira rimwe zihubuza ihene n'inyama ziriwe. Inzobe inkwenene zirayiha zibwira ya yindi yari yarazigiriye inama iti turakwemeye rwose uri umunyabwenge. Impyisi turazikize kandi nta mwana wacu zijyanye. Nguko uko amerwe y'impyisi yazibujije umugeni w'inzobe. Si jye wahera, hahera umugani.